hanze, abantu batuzi, ukavuga, ukabona barambaje, baravuze ati: "Dore wa mugore mama we yatwaye umugabo." Umugabo wanjye yatambuka ati: "Dore wa mugabo wacyuye nyirabukwe." Mama wanjye yatambuka ati: "Dore wa mukecuru watwaye umukobwa we umugabo." Yes, bakunzi ba JNB TV, turabasuhuje cyane. So rero narababwiye ngo iyi minsi turimo ni iminsi ya nyuma. So inkuru mbazaniye ni inkuru ibabaje cyane kabisa, aho umudamu bita Isimbi Cecile utuye mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali asenyewe na mama we umubyara, amutwaye umugabo we basezeranye byemewe n'amategeko. So rero iyi ni inkuru y'akababaro. Ahagereye rero, muri iyo myaka 3 n'amezi 8 yahabaye, niho haje impinduka mu mibanire yanjye n'umugabo wanjye. Nkanjye nk'umumama w'urugo, mfite ukuntu umugabo wanjye twajyaga twumvikana amafaranga akoreye, icyo tuyakoresha, tukajya inama, tugaha, tukajya inama y'ibyo duhaha. Izo nama rero, uko gushyira hamwe byararangiye. Za nama twajyaga, ya ration yajyaga mpa, kwa hantu twajyanaga atangira kujya, donc ibyo twakoranaga byose atangira kujya bikorana na mama wanjye. Nsaba rero umugabo inshuro nyinshi ko twazicara tukaganiriza mama mu buryo bw'ikinyabupfura, tukamwumvisha ko inzu yaje kutubana ntoya kubera urubyaro, ko nawe yareba ukuntu yimuka, atari ku buryo bwo kumwirukana, ariko twakomeza tukabana ariko tutari kumwe mu nzu. Ibyo ni ibintu nasabye nk'umugabo nk'imyaka 2, mbona ntitubyumvikanaho, bigera aho arananyihorera. Nashatse umugabo undusha imyaka 20, akaba rero ari mu kigero kimwe na mama wanjye umbyara, bari mu myaka imwe pe. Imyaka mama wanjye afite niyo umugabo wanjye afite. Ntekereza ko ari nayo mpamvu babyumvishe kimwe, bakamfata nk'umwana, kuko hari igihe twajyaga tujya ahantu tugiye nko gutembera, twahura nk'abantu baziranye n'umugabo wanjye na Christophe, bakamubaza bati: Uyu ni madamu," bakamwita mama wanjye, njyewe n'abana banjye bakatwita abana. Ahubwo ushobora kuba aribyo byahungabanyije mama wanjye mu mutwe we, yisettingamo koko ko ari we madamu. Noneho yibagirwa isano afitanye n'umukwe we cyangwa nanjye dufitanye. Nterwa ipfunwe cyane no kubona ntambutse, abantu batuzi, ukavuga, ukabona barambaje, baravuze ati: "Dore wa mugore mama we yatwaye umugabo." Umugabo wanjye yatambuka ati: "Dore wa mugabo wacyuye nyirabukwe." Mama wanjye yatambuka ati: "Dore wa mukecuru watwaye umukobwa we umugabo."